Nazindutse kuja kwamamaza umubyeyi wacu. Nazindutse pe ngiye gushigikira umubyeyi wacu Paul Kagame. Oh, ibikorwa bye byaramutoye mbese muri rusange. Ubwa kayibandaho naye ndi muto. Ko habyaye Imana naramutoye. Nuko n'uyu nguye. Ndagira ngo mbashimire ku gikorwa cy'umuganda dukoze muri uyu mudugudu wacu. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku gikorwa cy'amatora ya Perezida wa Repubulika n'ay'abadepite. Umuturage wese cyangwa umuntu wese ugomba gutora agomba kuba afite indangamuntu, agomba kuba ari kuri liste y'itora, ikindi akamenya n'aho agomba gutorera. Dufite rero umutumirwa wacu arabidusobanurira neza. Ngiye mfite ikibazo. Yego. Ubu ngiye nzasubira ku ivuko njye gutorerayo kuba nakosoye n'amaliste y'itora ntanahari. Muyobozi. Yego. Kuri ubwo bwa mbere ngiye gutora ubwo bizagenda gute? Nimuhumure byaroroshye. Ubu ngubu ukoresheje ikoranabuhanga ushobora kwireba kuri liste y'itora naho uzatorera. Reka turebe uko bikorwa. Fata telefone yawe. Kanda akanyenyeri 169 urwego uwemeze. Turagendana. Hitamo ururimi. Shyiramo rimwe ku makuru y'utora. Shyiramo indangamuntu yawe uyandike neza. Shyiramo rimwe urebe umwirondoro wawe. Aho ngaho urabona amakuru y'utora, amazina naho uzatorera. Niba ubona ari byo, kanda rimwe wemeze. Niba amakuru ubonye atari yo, shyiramo kabiri wemeze. Ushaka kwimura kuri liste y'itora rero. Kanda akanyenyeri 169 urwego wemeze. Hitamo ururimi. Shyiramo rimwe ku makuru y'utora. Shyiramo indangamuntu yanditse neza. Hitamo kabiri wiyimura kuri liste y'itora. Ubwo urahitamo intara. Hitamo akarere. Hitamo umurenge. Hitamo akagari. Hitamo umudugudu. Hitamo rimwe wemeze ko amakuru ushyizemo ajyanye n'aho wifuza gutorera. Murumva bitoroshye se? Nawe irebe kuri liste y'itora cyangwa wiyimure bitewe n'aho wifuza kuzatorera, maze uzabasha kwitorera Perezida wa Repubulika n'abadepite. Reka tubahe ikaze rero nshuti bakunze ibiganiro byacu, by'umwihariko abakurikira Mama urwa Gasabo. Duherereye mu ntara y'Amajyaruguru, ubu ni mu masa 8 z'ijoro. Aba ni abaturage by'umwihariko abanyamuryango ba RPF Inkotanyi. Aha ni ku cyicaro cya RPF Inkotanyi mu ntara y'Amajyaruguru, aho abanyamuryango babyukiye cyangwa navuga ngo muri iki gicuku baherereye bitegura kwerekera kuri site ya Busogo, aho bagiye gutegereza umukandida wa RPF Inkotanyi. Aba rero ni abatangiye kugenda muri aya masaha berekera aho iki kibuga kiri. Duhereye kuri aba, ariko tugiye gukomeza tujya kureba abatari mu mujyi rwagati Musanze, bo baturutse hirya no hino mu misozi, bo bifashe bate? Reka tubahe akanya mukurikire. Nitwa Nyirabarehe Speciose. Specio. Duhuye isamunani n'igice. Wabyutse gihe ki? Nabyutse saa sita. Utuye he? Ntuye mu Rwinzovu. Ni mu kahe kagari, umurenge ubwo? Ni akagari ka Mudakama, umudugudu wa Mikingo, umurenge ni Gataraga. Ko wazindutse se? Nazindutse kuja kwamamaza umubyeyi wacu. Wowe nk'umuntu mukuru,
iyi mpamvu ikomeye itumuza kwamamaza umukandida wa RPF Kagame ni iki ikibanze na mahoro mfite n'umutekano sibyo hano se mwegezemo baho mudafite umutekano utabaho tubwire abatazi naho uko byari bimeze umutekano twagize muke cyane kubera ko intera hamwe niho zamanukanaga cishamba urukumva nta mutekano twari dufite ico gihe ariko yaraje turawubona bwari muhe mwakugura bibiri miro igihumbi kimwe magana cyenda cyenda n'umunane cyenda n'icyenda icyo gihe niho nta mutekano twari dufite rwose kurara mu rugo byaratugoraga mwararaga hese mu giti nk'inyoni ariko ahatangiye aha uyu perezida w'ubumwe ahaziye twagize umutekano rwose wazindutse wazanye n'abana kuki mwazindutse mwese iyo muza hakeye ko muje igicuku kuza hakeye rero tuburaga icicaro tugasanga sitade yuzuye kandi noneho no mu manama dukora badushishikariza kugenda kare nka ubu turi Nyarurembo ubutaha bagashaka ibadutanzemo turababara ubu mwazindutse twazindutse ufite imyaka ingahe 65 bwa mbere wumva Kagame wamwumvise ute umumenya bwa mbere twamwumvishe ari perezida kongera tumwumva ariko duhagira inka iwacu habaga amazu y'ibyatsi abakura muri nyakatsi yeme umusore akamwubakira rwose mbese uburyo tumuzimo ni bwinshi ibikorwa bye byaramutoye mbese muri rusange wowe mbese uje kukwibyinira insinzi ni insinzi nje kubyina urakoze cyane aramutse nawe aramutse mujama rakeremante uyu ni mama wawe uyu nguyu ni mabukwe yego haje mabukwe n'umukazana ko mwazindutse se twazindutse twaje kureba umubyeyi wacu Paul Kagame ufite imyaka ingahe wowe 30 wowe ni iki cyihariye mama waravuga umutekano yabonye muri 90 nakangaho abacengezi bagahagarara wowe ni iki cyihariye gituma wumva rwose ari ukwiye kuza kureba nje cyihariye icyo mfite cyihariye kuri nje kandi cyatumye ndari joro mbyuka ndeba umubyeyi nuko yanyigishije imashini imyuga kubacikishije amashuri anyubakira inzu atitaye ko turi abasore icyo nicyo nshimira uwo mubyeyi iyo urebye urundi rubyiruko hano uko rumeze ubona ari abantu biteguye gukora ibyo bintu bikagumaho urubyiruko rufite imbaraga cyane cyane mbese buriye tariki yaratinze mwabyutse gihe ki wowe ubwawe saa sita nta mwana ugira se abana ndabafite basigaye mu buriri wabasigiye ndetse hasigayemo umwana ukurikira niwe wasigaranye abo bana murumuna wanjye niwe wasigiye abana ngaho rero amahirwe masa n'umukandida wanyu urakoze cyane kubera iki kubera ibyo bikorwa byose arashoboye niwe to tuzamutererana nitwa Dorothea uwihoreye aba ntuye mu murenge wa Gataraga yego wazindutse ubu ni saa munani kuko twabyutse saa sita z'ijoro kubera yuko tuje gushyigikira umukandida wacu Paul Kagame kuki wazindutse si yuza nka saa mbiri oya twaraye inkoko iri hanze twaba dutereka duke kare kubera yuko ibyiza byinshi yatugejejeho ni byinshi cyane urugero wowe ni nk'ibi yadufashije kwiga yadufashije gukora byinshi cyane mbese reka tujye tujya kumwe sawa tugomba kumutora Kagame wacu turamushyigikiye nkatwe yaduhaye amazu ubu turatuje turi guca njyewe naje ntahutse mvuye muri Congo 2017 none rero perezida wagiyeyo ryari 1994 wagarukanye n'umutware n'imiryango yose se umutware wanjye yarapfuye papa na mama ntabo mfite nagarutse mu rugo iwacu kwa mama nsanga nta mitungo yasigaye
uhageze bigenda bite rero mpageze imijyango iranyanga baranyamagana bagohora iki se ngo imasambu ubwo nuko nsanga umurenge wacu wagataraga barankodeshereza bampa inzu bamvanye mu kode bajya kumpa inzu yo kubamo mu mudugudu wa Gatovu mu do village utuye muri mu do village harimo sima na douche wogera mu nzu cyane ubwo nuko biba ngombwa ko tugenda iyo kuko twagiye nyine twe tutazi ibitujyanye muri Congo nuko tugezeho mama baramwica papa we yapfuye ntamuzi wari ufite imyaka ingahe icyo gihe nari mfite imyaka icumi ngiye kureba umukandida wanjye nje ndavuga nje ndamuvuga ibigwi muzi ndi mureba ubwa mbere umubonye ugiye kumureba none se ubu wazindutse uhetse n'uruhinja kugira ngo batantanga kumubona batagutanga ngaho unyaruka rero nuko murakoze amakuru se ni meza none se umubyeyi ungana nawe izi saha wazindutse nazindutse pe ngiye gushigikira umubyeyi wacu Paul Kagame ntabwo nabura kumushigikira nta n'ibitotsi yewe nagize kubera iki se wabuze kubera ko yatugajeje kuri byinshi kandi ibyo byinshi turacyakomeje kubikenera kandi tumufite koko tuzanabigeraho ubwo rero n'ibyishimo byinshi byatumye ndara ntasinziye saha izi nkaba nageze hano rwose nje gushigikira ntuye mu murenge wa Gataraga akagari mudakama umudugudu wa Kararo wowe ibyo uvuga byiza ni ibihe umuvugaho kandi wifuza ko ubikomeza oh mpereye mu buzima bwa bugufi bwo mu rugo nabonye girinka ngende ngere ku mashuri sinari nishoboye abana banjye bariga nta kibazo ni byinshi n'umutekano nta muturage mugufi ya rwose uhohoterwa buri wese arisanzuye nta kibazo uyu mubyeyi naje kumushigikira ku buryo ubyuka saa sita cyane rwose ni nkaho ntanaryama ahubwo uretse no kubyuka saa sita ntabwo wowe waryamye ntuye kure cyane ntuye kuri Riziyeri ya ruguru ku ishyamba abantu bo ku ishyamba hari mugenzi wawe twaganiriye twigeze kuba tudafite umutekano umutekano wo ku ishyamba wari umeze ute ubwo ni kera cyane ariko nje waho menye uyu mubyeyi umutekano ni wose ntacyo navuga ku bijyanye n'umutekano ngo uyu mubyeyi aho mumenye yaho muboneye yego none se warize kuvura ku bijyanye n'umujyanama w'ubuzima nabonye ko wambaye itaburiya ndaya ni wowe ugiye kutuvura none uyu munsi iyo ubu turi ku rubuga tugiye no gutanga amazi rwose tureba abababaye byose turabikora mumaze igihe kingana iki umujyanama w'ubuzima maze imyaka kubera twabanje turi dushinzwe imibereho myiza igihe cy'imibereho myiza kirahava badutora kuba abajyanama b'ubuzima mu mudugudu mvura impiswi mvura umusonga na malariya ku bantu bakuru turayivura yewe muga ngaho ukomere cyane namwe imana ibahe umugisha murakoze cyane nitwa Rumesha Auguste ko wazindutse se nazindutse kubera ko ngiye kwamamaza umukandida wacu wabyutse nka gihe kise nabyutse saa saba n'igice none se ko utuye hano ku Byangabo none se ko utuye hafi ko wazindutse utyo nazindutse gutyo kubera ko nari nje gufata nagira ngo mfate umwanya
muri stade. Wowe nk'umuntu mukuru umaze imyaka ingana iki utuye ino? Maze imyaka ndi kavukire. Warahavukiye. Ufite imyaka ingana iki? Ufite imyaka 59. Ni iyihe mpamvu ikomeye wumva ikubyutsa saa sita z'ijoro saa saba ukavuga uti nifata umwanya w'imbere njye kureba umukandida, impamvu ikomeye ufite? Impamvu ikomeye ni uko njye nshaka kugira ngo nerekane ko nshyigikiye umukandida wacu watugiriye akamaro. Akahe kamaro? Ko niko nshaka kumenya rero. Yatugejeje kuri byinshi, yaduhaye amatara, yaduhaye umuriro, yaduhaye amazi, yaduhaye imihanda, yatwakiye amashuri byose. Abantu badaheruka inaha ariko bahavuka, wababwira ko mu byangabo iyo muri 40 mu myaka yashize nka 30 n'uyu munsi itandukane uri hari n'irihe? Mba itandukane uri hari nuko mbere nta abaturage bari bafashwe nabi. Nta muturage wagiraga inka, n'uwayigiraga yabaga yariruhiye. Nta muturage wambaraga inkweto. Nta muturage wambaraga ikositimu nk'uku nambaye. Si ni byinshi. Ko wazindutse? Nazindutse. Utuye he? Ntuye iriya haruguru, iriya hagana muri Nyiragaje ruguru kuri Nyantarengwa. Nyirantarengwa? Kubera iki bayita batyo se? Ni muri Sahara muri Nyiragaje. Muri Nyiragaje. Ufite imyaka ingahe mu mwaka? Imyaka 70 n'ine. N'ine, 70 n'ine. Wabyutse gihe cy'isuku? Nabyutse saa 8. Ko wazindutse? Nazindutse, naje kureba umuyobozi wacu. Ni iki cyakubwira impamvu ikomeye yatumiza kumureba? Ni uko yatugiriye neza. Ate se? Yaradufashije, yaduhaye inka, duha biyupi. Ubwo ni uko kuza kumureba tukamwishimira. Usanzwe umuzi se? Wamubonyeho? N'ubundi buherutse twaraje. Twaraje kumureba. Wazindutse mukundu? Cyane. Nazindutse kugira ngo nongere muboneho. Iyi ni inshuro ya kangahe utoye mu buzima bwawe? Ukavuga uti ndatoye? Kuva none ni nyinshi. Ni nyinshi da. Watoye nde nandi? Tubwira abaperezida watoye imyaka yawe. None bwa Kayibanda ho nahindi muto ko Habyarimana naramutoye. Nuko n'uyu nguyu mfite imyaka 18. Wowe ni ubwa mbere ugiye gutora? Oya, ni ubwa mbere. Ugiye gutora perezida? Yego. Wabonye ufite ibyangombwa, warirebye kuri lisiti ibintu byose birahari, ni nk'itegeko. Wowe nk'umwana mutoye utaraba mukuru, ni iki wumva uri butorere Kagame? Kagame wawe cyangwa ujya kumwamamariza? Uzi ntabwo wabonye imihoro yakuye mu Rwanda akayirukana akayijyana hirya? Imiki? Imipanga. Imipanga se wowe urayizi kuri umwana? Ni amateka baba batubwira bwayabayeho, kuko nyine yarabicanganyukishije, arabijyana kera. Yarabyirukanye. Reka rero nshuti bakunzi, twatangiranye mu mujyi wa Musanze nk'uko mwabibonaga ku biro bya RPF Inkotanyi ku rwego rw'intara. Bari abanyamuryango benshi biteguraga kwerekera Busogo ku kibuga ahari bubere umuhango cyangwa ibikorwa byo kwamamaza umukandida wa RPF Inkotanyi ku mwanya wa perezida wa Repubulika utegerejwe muri iyi ntara y'Amajyaruguru. Urubyiruko rwinshi rugaragara mu mihanda rwerekera kuri iki kibuga, ariko n'ababyeyi bakuru ntabwo batanzwe mu barimo kwerekera ahangaha. Benshi bamwe muko bavuga perezida Kagame cyangwa se uyu mukandida wa RPF Inkotanyi uyu munsi ari perezida wa Repubulika, bafite ibyishimo, bavuga umutekano, ubuzima, uburezi n'ibindi bikorwa bitandukanye. Reka rero tubashimire kandi tubararikire kuza gukurikira uyu muhango wo kwamamaza umukandida wa RPF Inkotanyi kuri mama urwa Gasabura butambuka imbona nkubone. Tubashimire mwe mwagendanye natwe muri iri joro, ariko abakiryamye namwe muze kubyuka mukurikira uko muri iri joro. Twatangiye isaa sita z'ijoro muri Musanze, nikuriya byari byifashe. Aha bigeze ku isaa 8 zirengaho iminota mikeya, abaturage barimo basatira ikibuga ari benshi cyane. Reka mbashimire, nizere ko mukomeza kubana natwe muri ibi biganiro, kandi bagenzi bacu bari hirya no hino baraza kudufasha, Samuel Mutungirehe, Shadadi n'abandi, aho abakandida
ku mwanya wa perezida bari hirya no hino yaba Green Party ndetse na Philippe Mpayimana bagenzi bacu baraza kudufasha uko byifashe jyewe ndi hano aho umukandida wa PF Inkotanyi ari ndabashimiye ndi Scovia Mutesi ukomeze kugira ibihe byiza.